bakunzi b'umuziki, bakunzi b'abakristo bose ku isi, abanyarwanda, inshuti zanje, abo ntabashije gusezera, uzukuri byarantunguye, ndabasezeye cyane cyane abakunzi ba Iwacu Films. Twarataramanaga kenshi n'ama channels menshi nagiye ntaramiraho, abantu twakoranye ibitaramo ducuranga ibisirimba, sinabonye umwanya wo kugenda mbasezera kubera nanjye byarantunguye, ndabasezeye. Ariko nanone ndasezera ngiye iwanje, mureke ngende ga, nicyo cyiza. Imana ibane namwe, amen. Muraho neza, nitwa Cliff, ndi petit frère wa Nzungu. Nkuko mubibona, twaje kumuherekeza ku kibuga cy'indege, herekeje mahanga. Uko twabanye, twabanye neza, tubereye umukristu kabisa. Yatubereye umwarimu, yaratwigishije piano, atwigisha mu buryo bw'imiririmbire. Tubaniye neza, turumva ntabwo byoroshye, ariko isi niko igenda imera, umwe ajya ahandi n'undi akajya ahandi. Ariko tuzamukumbura nka mukuru wacu, nk'umwarimu wacu. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Twaje guherekeza umuvandimwe Nzungu, ni petit frère. Twabanye neza kandi tuzakomeza kubana neza. Aho agiye ntabwo ari kure, turi kumwe, tuzajya tuvugana. Ikoranabuhanga rirahari, tuzajya twandikirana, tuzajya tuvugana. Ni umukozi w'Imana rwose mwiza, kandi umucuranzi mwiza. Turabizi ko uko yakoreye Imana muri iki gihugu, azakomeza no kuyikorera no hanze aho agiye. Tumwifurije urugendo rwiza, Imana ikomeze imukoreshe iby'ubutwari. Murakoze cyane. Turagusezeye mwira wacu Nzungu. Si wowe ugiye, ni senti igiye, ni senti igiye. Amerika ibonye sente, nanone ga yishime Pastor King aze kukwakira. Wari umujama wacu, wari inshuti yacu. Gusa ikintu uzokumbura nabonye, uzokumbura umureti. Ku mureti uzohakumbura, ariko ugire urugenzi rwiza, Imana izabane nawe. Tuzagukumbura, wari inshuti yacu, wari inkingi ya mwamba muri gospel industry, wari umucuranzi mwiza. Ujyana amahoro y'Imana. Abanaziri tuzagukumbura, itorero tuzagukumbura cyane. Goodbye, see you. Murakoze, ntacyo mvuga kindi kirenze ibyo bavuze. Senti yagiye ngo amari jana na bafure na mixere n'imigozi byose. Mbese ni iki kanisa rigiye gukorerwa fundraising i Kigali? Kuko turakora fundraising y'umucuranzi Aimable nawe, kugira ngo tuzongere tumubone. Nawe ni kindi kibazo. Ariko ngwino hano udutabare ga Nzungu aragiye cyane guys. Uzotwibuke nyabo tutazaduhamagara tugakutwa. Nzungu yageza twitabira mu gitaramo, aragiye Nzungu. Ni mbese ni nka senti ipfuye iragiye mu kane nijoro, mu kabiri, mu gatatu, muri sorute uzotwitaba East Africa. Kandi Nzungu nawe azoza kureba kuko agusize hano ku kibuga. Azoza ibintu byo gukomera ku rukumwe abireke. Azoza kandi akanyenyeri ifaranga zize nawe uje kuri keyboard. Nawe Nzungu tumwifurije urugenzi rwiza. Yari umwana mwiza kabisa, yari umwana wari ukunda igitaramo, ukunda senti. Kuri ya Nzungu twigiye senti umunsi umwe gusa, njewe menye ko bashyiramo flash mpitanyireka iwe ya makomeze. Amahoro, Imana ishimwe ubwo asanze umuryango. Murakoze cyane. Nzungu yari umu legend kabisa, yari umu legend. Twigiraho ibintu byinshi cyane. Ikindi yagiraga icyo bita gusharinga cyane. Twasharingaga nyine ama ideas, gucuranga nyine akadufasha muri byose, akatwungura ibitekerezo, akaduha inama z'uburyo dushobora kwitwara muri no industry. Muri no industry nyine ya music. Nzungu yari umugabo kabisa, kandi nyine Imana ishimwe kuba imucira inzira, akabasanze umuryango wiwe. Ibindi tuzagenda nyine tuvugana gahoro gahoro kuri WhatsApp. Azakandi n'akanyenyeri cyane, akanyenyeri Nzungu we, akanyenyeri urwego, umubare w'ibanga. Nde neza, biragoye ariko nanone n'ibyishimo. Nzungu agende neza, yajyaga acuranga abazimu bose bagahunga. None ubu sinzi aho dusigaye, ariko Imana imurinde. Murakoze.
Nkuko mubibona hano turi ku kibuga twaje gusezera inshuti yacu umuvandimwe wacu Nzungu umucuranzi ndakeka wa mbere Mubonzi Mubonzi apana Mubonzi ariko jyewe wa mbere Mubonzi yari umucuranzi mwiza ariko ikindi yari n'umukristo kubana umucuranzi ari n'umukristo akenshi nibikunze kuba ariko Nzungu yari umucuranzi ariko akaba n'umukristo ku rundi ruhande niwe muntu ntari nakabonye bamuvugaho Nzungu curanze gute ngo mbone arakaye Nzungu wari umukristo kandi nyine uzakomeza kuba umukristo hanyuma ugenda amahoro turishimye kusanze umuryango wawe nkuko wabivuze wakoze indirimbo ivuga ngo dufite amashimwe menshi mu mitima niko ko dufite amashimwe menshi mu mitima kusanze umuryango wawe usanze umwana n'umugore ikindi gikomeye tuzi kigushimishije usanze inshuti yawe Frank turabizi nawe urishimye n'umubona uramutegereje cyane ndakiye kutari buryame rero ugende neza turagusengera tuzagukumbura buri gitaramo tuzayatutekereza kudahari imitima yacu ibabara ariko tuzaba tubabajwe nuko tutari kumwe ariko tunejejwe nuko uri mu mwanya nyawo Imana yaguteguriye ugende neza turagukunda I love you murakoze cyane cyambere dushimira Imana yuko yarinze Nzungu iminsi yose yamaze hano mu Rwanda yaradufashije cyane nka Foursquare ndetse n'abana ziri muri rusange ndetse na Joyce Melody yaradufashije cyane ikintu navuga gikomeye cyane kuri Nzungu ni umuntu ucisha bugufi cyane yegera abantu bose asabana n'abantu bose mu buryo bwose kandi ni umuntu ugira amahoro mu mutima we nta kibazo yigira agerana n'abantu ni umuntu useka ugira brage abantu benshi bazi ko atagira brage cyane ariko iyo mwiherereye cyane arabikwereka gusa ndashima Imana yuko asanze umuryango we ku Imana imucirizira akaba agiyeyo Imana ishimwe cyane nta kire twamubwira tuzagusanga natwe niyo nzira urakoze cyane Yesu ashimwe bavandimwe tuzashima Imana guhuye umugoroba ubu ngubu tumaze guherekeza Nzungu asanze umuryango Imana mu by'ukuri turababaye ariko nanone turishimye kubera ko Imana isubije gusenga kwacu nubwo twari tumukeneye hano ariko nanone ni byiza ko asanga umuryango we agasanga umugore agasanga umwana rero icyo navuga kuri Nzungu yamufitiye ureke ibyo kuvuga gatutsi cyangwa se Nzungu yari inshuti yanjye ubu ngubu ndi kumva n'amagambo yanjye naramubwiye uyu munsi ndabwira se papa nukunda uzonsigira iki cy'urwibutso nzoza nkibukira arambwira ngo nasigira ifaranga zizashira nasigira wenda telefone se ariko mvuge gutyo bazoyiba cyangwa urugendo ukunda arambwira ngo reka ngusigire ifoto yawe niba uzayimanika mu cyumba cyane niyo nibagenda ariko nicyo kintu mbona kitarasaza nubungubu iyo telefone narushenye iyo foto narushenye igendana muri telefone kugira ngo iyo nshuti yaje nubwo nyine ngiye kumukunda byibuze iyo foto nyine nubwo ari akantu gato izombere neza abantu badukurikira reka nibereke urebe ukuntu yari inshuti yaje dore ngiyi ngira ngo muri kuyibona neza mu by'ukuri Nzungu kirenze ni uvuga kuko amagambo yabaye make ariko papa imana ikomeye gusa wakoze neza mu cyicaro hano mu Rwanda aho ubwiye imana izo kwagurira imbago tuzogukumbura sedeni yawe tuzokumbura igisirimu cyawe by'umwihariko njyewe hari ukuntu twabuzaga kuri stage cyangwa se no ku bitaramo byo ku iwacu papa nzogukumbura Frank rero icyo nakubwiye mbonye umucuranzi nta rundi rwitwazo nyabuneka kubw'imbabazi z'Imana igitaramo tukizobahiriraniro kuko ndagira ngo icyo wari ubura ni umucuranzi noneho Imana ikuzaniye inshuti yawe magara papa uzofata Nzungu neza umutware mu bitaramo byose muzogutumiramo kandi naho bazomutumira muzojana ntimugasigare natwe Imana niducira inzira tuzobasanga dukomeze twavuga ubwami bw'Imana abana ziri tuzomukumbura zokumbura ni byinshi amagambo ya mayi menshi kandi naza ngira ngo sindendugu Nzungu twajanaga gukina buri munsi buri cumweru twaga dufite maji
yansigiye n'inkweto zo gukinana nzogerageza uko mbishoboye byose kizigacike nizo zicike nzoza zidoze kubera ko iyi foto n'izo nkweto ni ikintu gikomeye yansigiye kandi nazigira nibagiwe nzogukumbura mu kibuga hazaga k'imizamu tugaseka ibitego papa nzogukumbura imana iguhe umugisha kandi kwagura imbago tuzongera tubonane niyenda uje mu bukwe bwacu cyangwa mu biterane wenda sawa rero imana iguhe umugisha namwe abadukurikiye imana ibagire neza ko mudahwema kutwereka urukundo rwa buri munsi ahasigaye rero imana iwa umugisha ikintu cya mbere turabanza gushimira imana ko yemeye ko nzungu asanga umuryango mu by'ukuri cyari cyifuzo cyari kituraje ishinga nko abantu bakundaga gusengana nje nari mpari ku ruhande rwe cyane hari ukuntu yajyaga mbwira dusenge gutya bigende gutya akampa amakuru y'ahantu ibintu bigeze uyu munsi none rero turashima Imana nubwo atari bwo bwa mbere tumenye ko yagombaga kugenda twamenye amakuru mbere tumva turanezerewe ariko uyu munsi twari tutegereje cyane ikintu kindi gikomeye n'icyo ukuntu umuntu w'umugabo asanze umudamu n'umwana cyari wari umutwaro ariko uyu munsi none washizeho turanezerewe mu ruhande rumwe kuko icyifuzo cyacu twari dufite cyasubijwe ariko nanone ku rundi ruhande turababaye bitewe n'uko tubuze umucuranzi ukomeye yari umuntu ukora kuri senti ukumva imbaraga z'umwuka w'Imana ziri ahantu ari gucurangira yari umuntu wazanaga wagiraga uruhare mu kugira ngo presence y'Imana iboneke mu materaniro so, uyu munsi wanone kuba agiye urumva icyo kirahari ariko kubw'Imana hari ukuntu yaronkesha abandi bantu bagafata ku mavuta yiwe so rero umuntu wese wasenze asengera uyu mugabo turamushimira cyane ndetse n'abamutegereje aho agiye mu rugo iwe turabashimira ko bafite amatsiko yo kwakira umugabo mu muryango ikindi kandi tubwira ko imbuto yiwe ibyo yakoraga hano muri iki gihugu cy'u Rwanda ntabwo bisibanganye kuko tumufite ku mutima dufite inzibutso ziwe hari ama message se hari amafoto hari ibihangano byiwe biri kuri YouTube tuzajya tugenda tubikurikira kandi tuzi ko azagaruka so, ikindi kintu mukuri turanezerewe wa munezero utangwa n'Imana pe nje ndanezerewe cyane nawe ndabizi ko niyumva iyi interview ari munezerwe bitewe nuko hari icyo tubiziranyeho hari ibihe tuziranye nje nawe bitari bizwi n'undi rero Imana yarabikoze kandi n'ukuri yumve ko tuyishimye reka nsoze mwifuriza kuzagira ibihe byiza mu muryango ndetse mubwira aramutse abakristo asanze cyane cyane Franka nibahura bazakore akazi kadasanzwe kubw'icyubahiro cy'Imana murakoze murakoze ndabasuhuje mwese abakurikirana nitwa Mumararungu twaje gusezera nzungu nubwo bigoye ariko ndashima Imana ko nzungu asanze umuryango turababaye ariko nanone turishimye ndamushimiye cyane nzungu ndamushimiye ko yajyaga acuranga nkumva ndishimye nkumva nanezerewe nahari n'igihe nahuraga n'utubazo ariko nzungu yacuranga nkumva ndishimye Imana imuhe umugisha agende neza hari imitima yakize kubera we nzungu we Imana ikugenderere ndabizi ko nahagiye nabo bazakira abababaye bazishima Franka nawe urahiriwe Nzungaraje umuriro ugiye kwaka mwatsi umuriro Imana ibahe umugisha murakoze Warumushuma kabunana kana kingi
kimunanira age gibihe iwe wimura batware akimikabami ugiheche anakunda ingumba akabo shangari komeye anakimye kimunanira arashoboye iureba munda inguma akaboni shangari komeye anakime kimunanira arashoboye we anawe anakime kimunanira arashoboye we Aina kime kimuna nira arashowo yewe Amiwe nana kime kimuna nira arashowo yewe Iureba muta inguma akamon shangari komeye Hallelujah! Somebody, man, ever was sad. He can't even manage to get justice going.